Ngiye kumuha isomo rya ruhago ku buryo azajya yumva ijambo umutinganyi mu matwi akirukanka nk'imbwa iciye mu nzira. Uzongera gutingana? Utaza kuzanamo se n'ibyo kuntuka maze nkakwereka aho mbera mubi. Ngiye Senegal. Vuga vuba vuba sha, cyatumye umutinganyi ugabanya amahane aho ngaho. Njyewe icyabinteye nuko nabonaga isura yanjye nta mukobwa wayemera. Gutingana. Ntabwo nzabyongera. Noya hoya. Kuramo umugati. Hejuru. Hejuru. Uyu mugongo we. Hejuru wanze kunguka. We katumbuka. Ariko se muze urabaze. Ngoja kubaza iki? Izi reba filime wampaye. Filime umuntu ashyira muri televiziyo kugira ngo ayikure imyotsi. Ubu ko ari website nziza kandi yizewe, wakora agasobanuye kazima ukagahereza abanyarwanda bakakugana ari benshi. Ni izihe se kandi? Jya kuri Google. Wandike mu www.agasobanuye.online. Uhereze abanyarwanda ibintu bizima. Ibyo gusa wewe bivuga ngo nye ntabwo ari agasobanuye gusa wasangaho, wasangaho n'amakuru y'ibyamamare, abahanzi, abakinnyi b'amafilimi n'abakinnyi ba football. Mu kirema nawe wabikora. Uzikora agasobanuye keza. Uje gukora iki hano? Ese waje gukora iki hano? Muri se witwa nde? Wese witwa nde? Nanga imbwa n'imbwakazi nkahura nazo. Nitwa Saduni. Ubwo se ubwo nimba ndi imbwakazi wowe uri iki? Njye nanga guhura n'imbwa nkahura n'inkende di. Njye nitwa mbona bihita. Baranzi. Ubona bihita koko. Ubu ibicaho byose ubona bigenda. Hunga genda rero iyi seta ni iyanjye. Hey! Ego, ubwo se turahuje? Uri kunyirukana? Uzi iyi seta igihe nyimariyeho guhera 2002. Urumva? Nubwo mbona ndeshya gutya imyaka mazeyo hano. Urumva? Igikuba igisiga twavukiye rimwe kigeze ahamanuka ntabwo hazamuka cyatereje. Tuza rero duturane. Ubwo se turahuje? Ngo turahuje? Duhuje ibikisi muza nawe ugenda na jirete mu ntoki nk'uwiyogosha inuza. Nuko ye wibirakariramo wibigira ibintu bikaze rwose. Ahubwo se nagira ngo nkubaze, uri umugore cyangwa uri umugabo? Kubera iki se umbajije gutyo? Icyo ndi cyo kirakureba. Ndi umugore. Ego nanjye ndi umugore. Ndumva bipfuye rero twari tugiye kugurirana. Umva mvira hati utantwarira abagabo. Ego kareba reka nkubwire wibe. Iki kibuga ni icya iki kibuga ni icyanjye. Maze imyaka irenga 4 nkorera aha. Gira aha ngaha. Wayobye. Ndayobye. Tuza duturane. Gira aha ngaha. Ndakwiya gira aha ngaha. Jesus! Kanangwa. Ko kareba. Ese ubundi warogoshe? Ngiyi jirete nari mvuye kuyigura. Umva rero tuza duturane. Nimba ari umugabo urabona uwawe nanjye mbona uwanjye. Amahitamo rero ni ayacu twembi. Urumva? Tuza duturane. Ahubwo se ko mbona ikibuga cyanyereye aho so ugiteye umwaka. Wanyibeyeho. Ari njye nawe ninde wayobeye ku wundi? Ako si ubundi warebye. Si njyewe se urakibona. Umva tuza rero dutegereze abagabo. Ibyo ngibyo byo kwihwanyagura ngo amazi ibiki ibyo ntago bindeba. Tuza dutegereze abagabo. Hasi neza sawa turi kumwe. Batubwiye ko baba bari muri zino karitsiye. Se nibyora wese ko ntawe tura nanjye ndibaza kuvana buririya hose tukarinda tugera aha ngaha nta n'uwo twari twaba. Wenda wasanga izi saa atari bwo bazi. Sasa ko batubwiye ko no ku manywa basigaye baratinyutse bateka. Cyangwa dushobora kuba turi kubona tukabitirana n'abagore. Abagore. Gusa ko ntawe twaceho bateze. Ahubwo se wowe ubonye umutinganyi wabasha kumumenya? Ntabwo napfa kumumenya. Ahubwo se wowe watubwiye wabasha kubamenya. Si ukubamenya ahubwo ngenda n'abahumurira. Ubabwirwa n'iki se? Abenshi baba bafite impfundiko nk'iz'abataka ba Mani ba Rashford ku gahuru. Nimba ari ibyo rero ubwo nanjye ndaza kubamenya. Ahubwo tubwire ahantu bakurangiye bakunda kuba bahagaze muri iyi karitsiye. Aha ngaha. Kandi ntabahari. Ariko ujye umenya ko indaya zijya ahantu hatandukanye. Hari igihe zimwe tuzisanga mu migina, izindi ku gisimenti, izindi Kimisagara, ahantu hatandukanye nyine. Birashoboka ariko izazo zishobora kuba zifite abakiriya kuko urabona baziguze nk'amasuka nta n'imwe yasigaye. Ariko tutambika nyine mu nce za hariya hirya twongere tugaruke duce amazi. Wenda bamenya ko turaza kubatega. Babibwiwe nabi. Ubu nimubona arangizwa n'iki? Ahubwo se uramukizwa n'iki ko ushobora gusanga ari mwiza ukumva ushatse kugira. Shanu warya imbwa yarya inzungu urumva iyo mico mibi nayijyamo kandi ndi umupolisi w'igihugu. Ahubwo se uriya akora iki ko mbona afite imisatsi nk'iy'abayuda? Wese kandi uniform uyisize. Reka shaye ibintu byanze uhindura umupango. Nabonye biriya bitarya ushobora kuba bari gutinya uniform. Ugatereka nze ngende amaneko. Ninjya mbona abantu mbabohereza. Bafata gake gake. Si uko se? Aho kubazana se ntago uhazi. Wowe uzaba ugenda nk'ugiye kubagura then uhita ubazana haha. Oya shaye niyo gahunda ni ugukoresha wa mupango wa profeseri muri Rakasade. Ahubwo se wawe ndagiye. Ubu mwiyoresha reka dushaka abandi. Reka tuye gushaka abandi. I don't care where you want to move to. Dore ngaba maze batubwire impamvu basebye umuco w'igihugu cyacu bakajya kuba abatinganyi. Mwese muri iki? Turabatinganyi. Rega bakabivuga nta n'isoni. Iryo ni ishema. Uretse gihe 13 zatumye bamutingana. Dore ko akira cy'amatentire n'amanwa nkayaruhaye. Njyewe se ko yavuze uwuhetse ntawe mpetse ubwo n'ubundi ni ngiye mwavugaga. Mvura vuba ndusiko wavuze nyoko wabwiye se ko mukunda kwibaka icyana cy'ikigoryi nkawe. Aha reka mvuge ntaribi. Impamvu ya mbere abakobwa barampemukiye. Impamvu ya kabiri abakobwa baranyanze. Impamvu ya gatatu sinjya nzura umugara. Jesus! Oh no, baba. Nawe fumvura wagihone. Njyewe se vuga vuba vuba amasaha yatujyanye. Njyewe nakuze nikundira abakobwa. Icyo gisa no munsi y'urugero karanga sana nacyo nikivuge. Utaza kuzanamo se n'ibyo kuntuka maze nkakwereka aho mbera mubi. Ngiye Senegal. Vuga vuba vuba cyatumye umutinganyi ugabanya amahane aho ngaho. Njyewe icyabinteye nuko nabonaga isura yanjye nta mukobwa wayemera. Abahungu bago uretse utekereza ko isura yawe ari umuhungu uzaza kugufata. Kanga mu jisho ntago kanga mu kanwa di. Uzi ukuntu abahungu babandwanira nk'abarwanira soya cyangwa amasuka. Aka karimo hagati nakuri katubwire vuba vuba twigende. Vuga sharuke bukanwa amaso nka rujanga rwatuboye ishashe. Umva ngende umukobwa mwiza cyane icyo nabikundiye niki. Naje gusanga buriya abahungu bakunda abakobwa basa nanjye kandi barambwiye ngo bibamo amafaranga kandi maje kubona ko ari byo. Umaze gukorera nangahe? Ukubizi sara umwana ukora ngahita yuzura mu ngobyi ndacyashakisha. Uwo ku ruhande rwawe rero navumvure twigende. Ase ubwo urirwa mbaza we niwankunze. Njye naciye ku bahungu batatu barambwira ngo barankunze mpita mbona ko ariyo mpano yanjye rero mpita mbigumamo. Aho bibera injiji rero nagukunda sara ndi umuhungu. Aho yanari nibeshye nari mvuze wa mugenzi wawe. Gabanya ubugoryi ngo waratewe mapu ucurira iki cyatumye ubumutinganya. Njyewe guhera ku myaka 5 yanjye mama n'ubundi yaribeshyaga akanyambika ikanzu akatujyana gusenga gutembera kubera ko yibeshyaga rwose nsa nk'abakobwa nanjye nkabyiyumvamo. Guhera icyo gihe byagiye binzamo bikanzamukamo ndagenda nibagirwa yuko rwose niyumvamo. Ubu aka kanya ibiroto byanjye ni ugutekereza. Bana umwana aho ngaho twivugira ibyacu. Jyana uwo muntu ntabwo tumushaka. Nta kindi kintu mba ntekereza ni ukuri, mumbabarire gusa mundekure rwose, ubu natinze mfite na gahunda yo kujya gusura rwose umusheri wanjye pe. Nubwo ndi umukobwa nta kindi kintu njya ntekereza. Icyo nicyo cyatumye uba umukobwa. Wowe Sara ko mbona uri umukobwa mwiza w'ibitama byiza, niki cyatumye ukunda abakobwa bagenzi bawe? Nese ubundi ugira ngo wakibura ikintu gituma uba umutinganyi? Sange nitinyaga abahungu ahubwo nikundira abakobwa. Ubwo rero urumva nta mpamvu n'imwe nabura yo kumuba. Iyo mico yanyu rero ntabwo iri muri kino gihugu. Tekereza urubyiruko rwose rungana nkamwe ruramutse rwifashe rukigira nk'uko mwigira, ubwo urumva igihugu cyasarura iki? Buri wese ndavuze ukuguru mubona hariya ukundi hariya umutwa. Mwese buno hasi mudukoreshe. Ahubwo se ntabwo muragera kugenda uri wese inkoni ijana bazi kubita ku kabuno kagatoto ku buryo uzumva ari jambo umutingazi ugahita ubura nk'umuyaga. She's what? Ahubwo si ibyo turi kuvuga amatwi mwayicaye cyangwa ntabwo muri kubyumva. Hariya vuba wa mbere mwere chini ha hari. I don't care where you want to move to. Tukaduhere ku iki kimara cyo ndabona cyararangiye. Aha ngaho nyuma cyangwa se gera ikibuno hasi amaboko hejuru. Nange. Weranga jye mu isomo rya rogo ku buryo azajya yumva ijambo mutinganye mu matwi akirukanka nk'imbice mu nzira. Uzongera gutingana? Uzongera? Ntabwo nzazongera. Amaguru hasi, amaguru hasi ku kibuno hejuru. Ntabwo nzazongera. Uzongera gutingana, uzongera gutingana. Nzabikora rimwe gusa, rimwe gusa, rimwe gusa. Bihutiye isoni cy'umuntu w'umugabo gutingana. Ntabwo nzabyongera. Oya, oya. Uyu nguyu rero ni we utiriwe kahutira nawe ubahagarariye muri iki gihugu, wibaze ko ari nawe ubaza n'umukubita akabivamo bose ubwo barabanye. Unyizera se? Ni wowe rokirita kubita nawe ndakwizera. Kibuno juu, maboko hasi, amaso hari hasi. Gira vuba se. Amaboko hano hasi. Zamura amaguru hariya hejuru. Gira vuba. Wowe kashe. Zamura amaguru hariya hejuru. Zamura amaguru. Zamura amaguru hejuru. Ngiye kuguca ku kisadumu. Ubutinganyi. Uzongera gutingana? Ntabwo nzongera. Bikumariye iki? Kuramo umugati. Ewe! Ewe! Hejuru. Hejuru. Uyu mugongo we. Hejuru wanze kumukubita uwazamuye ikibuno. Uhagaze. Ashyira ikibuno hejuru. Ihane. Nihanye. Ihane. Nihanye ntabwo nzongera. Njye Sadunda. Njye Sadunda. Njye Sadunda. Njyewe Sadunda. Ureba muri kamera. Njye Sadunda. Njyewe Sadunda. Ndihanye. Ndihanye. Icyaha. Icyaha. Cy'ubutinganyi. Cy'ubutinganyi. Ntabwo nzongera kubikora. Ntabwo nzongera kubikora. Imana imbabarire. Imana imbabarire. Ababyeyi bambabarire. Ababyeyi bambabarire. N'igihugu kimbabarire. Igihugu kimbabarire.